Albert, n'izina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba rikomoka mu Kidage aho riva ku ijambo ry'Ikidage Al et Belt rikaba risobanura icyitegererezo, umunyacyubahiro cyangwa se umuhanga. Amwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa ba Albert harimo Al, Aber, Bert ndetse n'andi menshi. Andi mazina afitanye isano n'izina Albert harimo Adalbert, Adelbert, Delbert, Adbert, Herbert, Alberto, Alper n'andi menshi. Mu bizerera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare kane ari wo w'amahirwe kuri ba Albert. Kubemera ibijyanye n'abatagatifu kandi mutagatifu Albert ahimbazwa ku itariki 15 Ugushyingo. Nubwo mu kinyejana cya 17 izina Albert ritakunzwe cyane mu Bwongereza, mu kinyejana cya 19 ryarakunzwe cyane mu Budage biturutse ku gikomangoma cyabaye n'umugabo w'umwamikazi Victoria, ndetse ryakomeje gukundwa cyane no mu kinyejana cya 20 kuko ryakomeje kwitwa benshi mu bami b'Ababiligi. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba Albert. Albert akunze kurangwa no kugira umurava, gukora cyane ndetse no kuba rwiyemezamirimo. Kwigenga biri mu miterere ye kuko akunda kurangwa no guharanira kuba umuyobozi mu bihe byose, ndetse ukunze gusanga ngo ari wa muntu udapfa kuva ku izima ku bitekerezo bye. Afite ubushobozi buhambaye bwo kwisanisha n'ahantu ageze, kandi burya ngo ni wa muntu wita cyane ku bantu bari kumwe kandi akabasha kubereka urukundo. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Albert Camus, umufaransa wamenyekanye cyane kubera kuba umunyamakuru ndetse n'umwanditsi w'ibitabo, ndetse akaba yaregukanye ibihembo birimo n'icyitiriwe Nobel, yegukanye mu mwaka w'1957 afite imyaka 44. Bimwe mu bitabo yanditse harimo icyitwa Le Marchandis, La Peste, The Stranger, The Plague, The Far, ndetse n'icyo yise The Rebel. Undi ni Albert Einstein, wavukiye mu Budage ndetse nawe yamenyekanye cyane kubera kuba umuhanga mu by'ubugenge, akaba yarabaye umwe mu bateje imbere inyigisho zijyanye n'isano hagati y'ibintu runaka cyangwa se Theory of Relativity, ndetse yagize uruhare runini mu guteza imbere inyigisho ya quantic. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Albert, twifashishije imbuga zitandukanye zirimo Baby Names, Nameberry na Behind the Name.